Yes, ndagusuhuje nanone guhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye gutangirana aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza arangiye ndagushimira cyane kuri internet ya ufata ukayishyura noneho ukabasha kuguma hamwe kugira ngo turusheho kubana muri aya makuru nta kindi kintu ufite nakubwira uretse kugushimira cyane ndetse nkanakubwira nti Imana ikomeze subize ahukuye twihute cyane dusharinge vuba vuba aya makuru ku nshuti zacu noneho abo bantu barusheho kubana natwe mu makuru atandukanye nabo ntitukagiye tubacura ibyiza kandi twarabihawe kugira ngo tujye tubisangira twihute cyane ka tujye mu makuru niba mwamaze kubikora noneho tureba amakuru atari hivumbi arimo aravugwa nanone mu kibuga cy'imirwano aho muri Ukraine. Uyu munsi Uburusiya nanone bwongeye gukora mujisho rya Zelensky nta kundi ni kwa kundi ushobora kubureba umuntu gutya agahita gukora mujisho. Ndizera uzi neza ukuntu biryana iyo umuntu agukoze mujisho cyangwa hari akantu kakuguye mujisho. Urabizi neza ukuntu biryana. Niko rero Umurusiya nawe akoze mujisho rya Perezida Zelensky. Titiriraza kuba yitwa Uburusiya ko bwakoze mujisho Perezida Zelensky. Ibi ni iki noneho uratekereza ari iki ngiye kukubwira? Reka nkuramburira amakuru vuba na vuba noneho ubanze ubimenye neza impamvu nkubwiye ko Uburusiya bwakoze mu jisho rya Perezida Zelensky nta kundi ni indege ze z'intambara Uburusiya bwakubise burazirasa neza neza. Ndaje nkubwira urugendo rugaragara uburyo izi ndege zarashwemo. Benshi nabonye bakomentinga cyangwa se bananyandikira bambaza batariki igihe bagahereye barasa indege z'abanya Ukraine ntabwo zijya zirangira ati cyangwa nabakabya nkuru bahora bavuga ko hari indege z'abanya Ukraine ihora ziraswa cyangwa bari kubeshya. Ibi ngibi rero ndashaka kugira ngo nkubwire ikintu kimwe hano ubanze ntize amatwi yawe mbanze mbigusobanurire kuvuga ngo ingabo za Ukraine nta ndege zigira. Ibi nigeze n'ubushize mbibabwiraho indege barazifite ariko kandi hari igihe indege zishobora kujya mu kirere bitewe n'uko ikirere kiba gikontrolwa n'umwami wacyo ariwe umurusiya. Noneho wazamura indege yawe nk'uko nguko cyangwa wiyibye ikaba yazamuka ikagwa mu menyo ya rubamba bagahita bayirasa. Ni muri ubwo buryo rero ujya kubona ukabona rimwe na rimwe Ukraine iri igacunga kwa kundi ushobora kuba ushaka kwiba umuntu mbega uwo cyangwa se ushaka kugira ngo umwibe ikintu cye kandi wakibonye cyangwa uburyo aha reka ngo wakagira ukihuta muri ano makuru igihe nkunda gutanga ingero kugira ngo abantu tujyana bumve neza. Ukaba uhagararanye n'umuntu noneho agafata mu mufuka agahita azamura intoki agahita hagwa ibihumbi icumi byanze bikunze yazubaye hari umuntu uhita yakandagiraho noneho yakandagira kuri ayo mafaranga nyirayo akaza kugenda akikanga yavuye urugero yavuye nk'i Kigali akagera i Rwamagana agatangira guserera n'abantu b'i Rwamagana cyangwa bihuye avuga ko aribo bamwibye kandi amafaranga yataye mu mujyi wa Kigali hari ukuntu yakoze mu mufuka none ako kanya ayo mafaranga giti mujisha agahita ayakandagiraho. Rero ni nk'urwo rugero nguhaye izi ndege rero z'abanya Ukraine ni ukuvuga ngo ukuntu biba bimeze za iyo zirabanza zigacunga ko umurusi atari kuzireba noneho rimwe na rimwe zikazamukira mu kirere umurusi atari buze gukatiramo. Iyo wibeshye rero ukazamuka mu kirere aho umurusi ari buzibone uhita umenya ko iyo ndege byanze bikunze utari buyigarure. Ni nk'uko nguko rero bagize gutya barirara dore ko bamaze iminsi Perezida Zelensky arimo arya pompage ndetse nk'umukomando wese afite no kwiyemera kwinshi avuga yuko yasubijwe ndetse ubu amaze kugira imbunda za himaru zigera kuri 15 yahawe n'ibihugu bitandukanye. Nibwo rero arimo kwiyumva noneho ategeka abasore be ba Air Force bakoresha indege za Air Force bati nimuhagurutse indege mugende mukora ubutasi kuko tugiye kujya kugaba ibitero vuba cyane muri biriya bice bya Kherson ndetse na
n'ahandi nka Crimea. Gahunda ihari ni ukubanza gutera muri Crimea ndetse no muri Kherson. Noneho nibwo aba bagabo bazamuye indege mu muvuduko mwinshi. Indege bazamuye ndashaka kunyumve neza, bazamuye indege za CU imwe ni CU 35, ni indege zihenze cyane ariko zakozwe no mu gihe zakozwe mu bihe bya kera mu gihe cy'abasoviyete, ariko ziba zikomeye cyane igihe izingizi n'abarusiya bazikoze, ahubwo baziha Ukraine noneho ibari zibagurira barazibihera ati namwe nimwipfire nabi mugira indege. Izo ndege rero nizo zigiye mu kirere hejuru, imwe bayikubitiye mu kirere hejuru cya Kherson, iyo zari zinafite imwe yari ifite bombe eshatu barayikubita ihita imanuka mazuri yakubita hasi. Ubwo ni ukuvuga ngo ntumbaze ngo abantu byari bigenze gute, iyi ndege mu buzima busanzwe ntabwo ijyanwa n'umuntu umwe, narabibabwiye ko ibamo umuntu umwe gusa, ntabwo ijyamo abantu babiri. Ni ukuvuga ngo iyo bayikubise uwari uyirimo niba yari umugabo wawe, urugero uri umugore, uhita usezera kuko ntabwo abaza kuvamo. Ntutekereze ko bakubita indege we agasigara. Niyo mpamvu mba kubita amakuru atari ivumbi, jyewe ndinjirira nkagerageza kuyabaha ababishaka bakumva, abatabishaka bagacisheni. Iyindi CU 25 irashwe gute rero, nayo nicyo ngiye kukubwira. Ni ukuvuga ngo iyi ndege ya CU 25 umurusi wa murusi, murabizi ko ikirere cyose aba yarashizemo ikintu cyitwa jomeri ndetse n'ibyogajuru byabo baye birimo biratata ahantu hose. Bageze gutya indege barayizamura bayijyana bagiye kuneka mu kirwa cya ntuza cya Snake Island, ngira ngo murakize icya kindi icyo abarusi yabikuyemo, izamuka hejuru ijya mu kirere cy'amazi y'inyanja y'umukara. Noneho bari berekeje mu bice bya Crimea, mbega yari iri hejuru y'amazi ariko iri kwerekeza mu bice bya Crimea. Ni ukuvuga ngo iyi ngiyo nta kindi kintu cyari cyitwaye, yari iri mu butasi ibirimo umuntu umwe, ariko ibintu by'ubutasi byose biyirimo iri mu kazi. Ndakubwiza ukuri, mu Rusiya arayikubise shwanyukamo inshuro ebyiri. Ebana yibe n'izindi zajyagaze, nibibe n'izindi barazirasa zikagwa ku gasozi, noneho ukazajya no kureba icyuma cyayo aho cyari kiri. No, izi ngizi rero yingi barayikubise CU 25 ihitigwa mu nyanja, ihitigwa mu kanwa k'ifi kara, noneho igwa mu kanwa k'urufi runini, noneho narwo gahita ruyimanukana hasi ku mucanga. Ubwo n'uwari uyirimo urabyumva, nk'uko njya nkunda kubabwira, iyo bakubise ubwato cyangwa bagakubita indege, byanze bikunze ijya hasi ku mucanga ikajya kuganira n'amasamake hasi aho ngaho mu mazi. Ngira ngo murabyumva neza ukuntu biba bimeze. Ni ukuvuga ngo iyo bakubita indege hejuru y'inyanja ya Black Sea, uhita wumva ko ntawitumenye, nta nunatekereze ko uwo muntu uzamubona ahita ajya hahandi nka ba Barusiya bari muri bwa bwato bunini cyane, ukuntu Ukraine yabakubise bagahita bajya kundi bayamazi hahandi, nabo n'ubu ngubu baracyariyo niho bari kuganirira n'umucanga. N'uyu murusiya n'uyu munya Ukraine rero watwaraga iyi ndege nawe yabasanzeyo ngayo nguko. Ngira ngo murabyumva ko ibintu ni hatari. Ubwo izo ndege za banya Ukraine ziba zirarashwe muri ubwo buryo, mu Rusiya aravuga ati uribeshya, ibirere turimo hano ntabwo zigera ubasha kwatamba. Ubwo rero ndeka noneho nkuzire rero, mutagira ngo mu Rusiya niwe wakoze mu jisho ry'umunya Ukraine gusa, reka da, burya n'umunya Ukraine nawe yamukoze mu jisho ry'iburyo, kandi iryo riryana kubi, amukora mu jisho ry'iburyo. Mu Rusiya agiye guhindukira gutya nayo yumva bamukoze mu jisho. Ubwo icyo nshaka kubwira ni iki, nawe muri Kharkiv hahandi bamaze iminsi babombarika, umunya Ukraine nawe yafashe za mbunda za zindi zitwa Himar, akubita ikintu cyitwa indege zabo za chopa eshatu, bazikubita burimwe, bayikubitaga mizayiro yayo, burimwe ayikubita mizayiro yayo. Izi ndege zari zimaze iminsi ibiri zirirwa zigenda mu kirere cya Kharkiv, ariko abanyayikirene baranze kuzirasa babibona ko ari iz'Abarusiya. Bakimara kumva sinyare yuko babarasiye indege ebyiri CU 35 na CU 25, baravuga bati sha korora imbwa mu rugo ni ikibazo, nabo ku mwanya wo guhumbya bakubita izi chopa imwe
yari irimo abasirikare batatu, umwe ahagaze ari ku muryango afashe imbunda ya machine gun, abandi babiri ngira ngo nababa ari kuri technique. Ntumbaze, ntago ndagenda muri iyo ndege, ngenda mu ndege za VIP nishye muri business class. Ubwo rero ntumbaze ibindi, hanyuma iyindi nayo nayo barayikubita, ariko yari irimo umuntu umwe. Ya gatatu yakubitiwe ahantu yakubitiye muri Slovyansky, muri Slovyansky niho bayirasi, ariko ebyiri zarasiwe muri Kharkiv, indi bayirashyira muri Slovyansky. Ngirango murahumva ni hafi na za Severodonetsk niho bayizikubitiye, ariko ubwo urumva izo byo byose byabaye ari uko nyuma abarusiya babanje kurasa indege zabo zihenze cyane, siyu 35 na siyu 25. Niyo mpamvu mba mbabwira nti kwebwe mbere yuko tubazanira makuru tubanza kuyashishoza tukareba neza ibi bintu byagenze gute, byabaye habaye iki. Rero ayo niyo makuru nkubwira ari mu kibuga cy'imirwano niyakomeje, no kuvuga ngo abangaba bo umwe batsindanye kimwe kimwe, ariko mu Rusiya niwe watsinze byinshi, kuko yakubise indege zihenze kandi iri kupitazo rwose zigura make ya murabizi ko natwe tuzibitseho, ni Burundi bazibitseho, yewe wasanga na M23 nayizibitseho, ntabwo zo zihenze cyane nkizo nk'indege zikomeye cyane za Ukraine mu Rusiya yamanuye. Yewe reka twongere tugaruke mu kanya, ndaje nkuzanira yandi makuru na none mu Rusiya akandi kantu yakoze.